Disi numvaga n'umutwe. Sarafi, batetse? Gutetse. Batetse, batetse iki? Gutetse impungure. Yesu we. Kandi wongeye guteka impungure koko? Niyo wagiraga nteke iki, kari zo zihari? Njyewe ibihungure ntabwo mbijyamo. Ese kari iwacu badusigiye? Ibintu watetse uyu munsi, ubundi wagiye uteka ibiryo bizima. Kuki utaza ngo tujye gukora, ngo duhahe ibizima? Wapi, nta mbaraga mfite zo kujya gukora njye. Nanjye ntaho nzajya rero. Weho jya ujyayo, jya ujyayo, ugende ukore, ukorere n'icyo gihumbi, uzane duteke turye. Gusa ubwo ari njye ari nawe, umukuru ninde? Umukuru se? Mbabarira ni ukuri pe. Urabona iwacu badusize twenyine, kandi njye nta mbaraga nifitiye, ndumva no mu nda hari no kunyerera. Wagiye kurya. Noneho bya byungu waguze kwa Muroko byanteye mu nda. Impungure. Byanteye. Isafuriya iruzuye mani, inzara iri kukwica ubwende. Bya byungu watetse ejo bundi, kandi nibyo byatumye ndwara mu nda. None wowe dore nta kibazo Nyine ufite. nahinduye nteka impungure. Izo mpungure watetse se wazitekeye imfungwa? Ese ko arizo zihari, urajya nteka iki? Kwisekera, njye ndimo ndapfa, ndi gushira. Aha njye se ko nzishoboye, ko nazimenye? Nansekera nkumva nshatse no kuri toilette. Nahise ubwo nutajya impungure uri bupfe, biri bugende. Nta kundi nyine, ubwo ndapfira mu maso yawe. None se koko ubwo wowe gira icyo ukora, kuko urabona ni wowe ufite agateke. Umva, tuzinduke tujya gupagasa kugira ngo Gupagasa? duhahe Njye nta hantu ibitari ndi bujye. impungure. Nta hantu ndi bujye n'ubundi, Imana buriya yandemeye gupfa. Ndaje ngusheshereze noneho igisheshanya aba aricyo mutekera. Nangize ngo ni n'akawunga. Akawunga se hari ibigori byo gukomoka? Ahubwo ese we. Hasigaye n'ingemeri ebyiri maze Yaba we. Kandi kugucira umubirizo bariho ngo Gereza n'umubiri. Kandi njye kuwugucira pe. Napfuye Imana iwacu bata si ubu. Papa yagiye he? Kuko ari papa, ari mama, nta n'umwe uhari. Ubu se koko ubu nzabaho gute koko? Wa mutima hawuva. Awuzanye, ndapfuye cyangwa? Nta kibazo. Natugenda. Ingo jya kuryama. Ubu koko aka gahinda ababyeyi baduteje kazashira ryari? Gusa ubu koko Mana, tuzabaho gutya kugeza ryari? Mana we, nanjye biriya bihungure sindi bubirye, kanjye kwiryamira. Yego. Yewe. Yego. Makuru? Neza, meze mute? Ah, ni sawa. Ngaka agatebe nicaye natwe turaba. Ai, simba ni. Eh. Nase mumeze mute? Mana, turaho n'ibibazo nyine. Papa wawe na mama wawe na wa musaza wawe bameze neza? Aha, papa na mama se ko batwanze, ko badutaye, ko bigendeye. Eh? Barigendeye. Ababyeyi banyu barabata? Barigendera gutya. Ariko ubwo ntabwo bumvikanaga, buri wese yagiye. Aya. Barajyanye se? Basiga abana babo baragenda. Cyane. Ah, ntabwo byane byumvikana. Bose abo baba ari babyeyi bwoko ki? Nimba baraduhashye, buri wese akaza n'umuntu, nimba byaragenze ute, ubwo nyine twabonye bagenda nyine baduta hano, none Ese turenda. mwigeze mujya mu buyobozi ngo bubafashe? Ubuyobozi si ubu twari kubujyamo kuva baradusigiye inzu nyine. Ngera musaza wanjye tuzigwariza turebe ko twabaho. Umusaza wawe si wowe wari? Musaza wanjye nawe ari hariya mu nzara aryamye, ngo inzara yamwishe, impungure zamunaniye kuzirya. Ubwo nyine nawe ni umupfu wigendera. Impungure? Impungure nizo murya ubu? Impungure nibyo kurya byacu. Bazabica. Yewe, nta kundi nyine, ese twabigenza? Ubu se ubuzima buba buboroheye, buba bubagora namwe? Imana, biragoye pe. Yaranagwaye, ari we wakagiye gupagasa nyine tugahaha utundi tuntu tugahindura. Harya niwe mukuru cyangwa niwe mukuru? Niwe mukuru. Ibintu bitoroshye. Ubwo se papa wanyu na mama we ntabwo muzana ubabona? Reka reka, ntabwo tuzi aho baba. Nta n'amakuru nawe? Reka reka. Si ubundi twamenya tukayakoze iki? Abantu bahagurutse bakaduta, ubundi twamenya amakuru yabo yenda. Ubu bantu baba babara abana barasize abana. Ariko se ni Abanyarwanda, ni Abakongomani? Sinzi inkomoko yabo pe, ntabwo mbizi. Baza kuba baturuka hariya za Goma. Nta munyarwanda umera uko rwose. Byashoboka. Nihutaga. Reka nyaruke, ariko ndebe niba hari amafaranga mfite, ndebe ko hari icyo nagufasha. Waba ukoze pe, waba ukoze. Hano ufite 1000. Mwirwaneho namwe mwana, ndumva bitaboroheye. Imana iguhe umugisha. Sawa sawa, muramutse. Yego. Sawa sawa. Sarafi, uwo ninde mwari muri kumwe? Nawe. Eh? Nawe pe. Nahoze numva uvugana n'umuntu ndi hano mu nzu. Nta muntu twari turi kumwe. Bashatse kubyuka, dore ubu nibwo ngeze aha ngaha kubera udutege duke. Nta muntu twari turi kumwe. Kandi mu duce avuga ko aguhaye n'amafaranga. Wapi pe. Nta mafaranga aguhaye? Habe n'amazi. Uzi ko nari nurutse mu nzu ndi guseka, niyo mpamvu ubona nagize n'akanyamuneza. Cyangwa wakize ukaba uri kumbeshya. Ariko Sarafi, koko usigaye yumvishe. Wakize uri kumbeshya, ahubwo mu gitondo turajya gupagasa. Tugiye kurya. Turajya gupagasa nyine, maze duhahe umuceri, maze tuwugure, tureke kurya imyungu. Ngenda njya gupagasa ntari. Ndabona usa n'umuntu wakize. Nagize se nariye iki cyo ndwaye ko kizi ko ari inzara, urumva nagenda gusa. Imana nta mafaranga mpaye nyine, ni umuntu wari uje kudusura, ubwo nyine ahise yigendera. Ndacyapfa n'ubundi nari nzi ko aguhaye amafaranga, nanjye ngo tugiye kutanasubira kurya. Ihangane nyine. Byemeza umva nakubeshye, dumaze iminsi ndi mu rukundo rumeze nabi ruri kugurumana. None ndagira ngo nkugishe inama, sibyo? Urabona turi twenyine iwacu, dore twabonye bikomeye tuza gufata gato hano. None ndagira ngo nkugishe inama. Umukobwa asa n'uwo. Ni wa mukobwa wo kwa Singwa, uramuzi uriya mukobwa arasobanutse. Ahubwo bwo mu bakire. None se nari kujya gukunda ahantu mu bakene batazagira n'icyo bamara? Umutindi ukunda abatindi bagenzi babo. Abatindi se? Mbese ninde uzajya kumugusabira? Ninde uzajya kumugusabira uriya mukobwa? Byo kunsabira by'ibyo byo byihorere. Aha, yamenya ko uri umutindira. Muri buriya aragukunda. Cyane rwose. Arakubeshya. Mbwira n'ubu muhamagare kuri telefone wumve. Turemerana cyane uriya mwana. Ushaka kumugira umugore? Cyane ahubwo vuba cyane. Nta n'amafaranga ufite. Amafaranga se, amafaranga iwabo ntibayafite. Utegereje amafaranga y'iwabo? Wabo barishoboye nta kibazo, ubwo njye nta kibazo mfite. Umbabaje narakubyaye. Ahubwo umva ubu ngubu nyine twari tuvuye gusohoka, urabona ko n'iminsi mikuru nyine. Gusa urwo rugo rwahakongeye ndi gufotora urwo rugo rwanyu sindubone. Wizeye imitungo y'iwabo rwabaye. Njye nizeye imitungo y'iwabo kuko iwabo barishoboye. Muzabahe? Nta kintu na kimwe. Uzamuzana hano muri gato. Maze yarambwiye ngo papa we yaramubwiye ngo umuntu w'umusore uzamukunda yishoboye bazamugurira etaje. Ubwo rero nanjye urumva nzagenda iwabo nifunze meze nk'umuntu wishoboye. Kandi icyo nzi cyo bazanyemera. Ibyo ni iby'abasore n'ubundi waba. Ahubwo reka mbe ngiye kuruhuka, twari tuvuye ahantu kure cyane. Ajya mumenya ko muri abatindi.